Abahanga mu bya politiki n'igisirikare baremeza ko kuba ingabo z'u Rwanda n'iza leta ya Mozambique zigaruriye umujyi wa Mocimboa de Praia mu ntara ya Cabo Delgado ho muri Mozambique bifite agaciro gakomeye cyane, haba mu buryo bw'imikorere ya gisirikare cyangwa mu rwego rw'ubukungu, kubera icyambu n'ikibuga cy'indege ubu biri mu maboko ya leta. Gusa nk'uko umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika uri muri Mozambique habitangaza, hari n'ababona ko hakiri ibirindiro by'ingenzi biri mu maboko y'inyeshyamba. Ingabo z'u Rwanda zimaze ukwezi zigeze muri Mozambique zifatanije n'iza leta, bigaragara ko zigenda zimenesha inyeshyamba ku muvuduko udasanzwe. Abasesengura iby'intambara na politiki bakavuga ko ku ruhande rumwe bishobora kugaragaza intege nke z'uyu mutwe w'inyeshyamba ugereranije n'abazirwanya, ariko ku rundi ruhande bagasanga intambara ikiri yose. Baravuga ko hakiri amashyamba abo barwanyi bashobora kugenda bisunga, bityo kuzabatsinsuramo bikaba byagorana kuko intambara ibihinduye isura. Abandi bafite impungenge ko ingabo z'u Rwanda zifite igihe gito muri icyo gihugu zikazarangiza ubutumwa ibintu birushaho kudogera. Umuhanga mu by'imibereho y'abantu Moses Mabunda uri mu gihugu cya Mozambique avuga ko ubutegetsi bwari bukwiye kwitegura guhangana n'ikibazo cy'abagize iyi mitwe bazatatanira mu tundi turere bakadukwizamo umutekano muke. Dercio Alfazema, umusesenguzi mu bya politike, nawe uri muri Mozambique, nawe yumva ko imirwano nikomeza inyeshyamba zizatatana zigashakira ubuhungiro ahandi, bityo zikaba zishobora kuva mu ndiri yazo zigaba udutero shuma mu bindi bice by'igihugu zaba zarahungiyemo. Umwe mu baheruka gutanga igitekerezo cy'uburyo intambara yarangira hagati y'impande zombi ku buryo burambye ni Bwana Joachim Chissano wahoze ari perezida w'icyo gihugu. Yagiye inama ko ubutegetsi bw'icyo gihugu bwashaka uburyo bwo kuganira n'izi nyeshyamba mu rwego rwo kurangiza ikibazo bifitanye ku buryo bwa burundu. Gusa uko bigaragara, ubutegetsi bwa Mozambique bushobora kutazakozwa iki gitekerezo. Mu Faransa, umunyarwanda Emmanuel Abayisenga yigeze guhakwa guturira katedrali yo mu gisagara cha Nantes umwaka uheze. Ejo kwa mbere yarishe umupatiri yitwa Olivier Mer. Nyakwigendera Olivier yatwara abapatiri begukira umuryango w'abamanfortin, akaba yari aba mu gisagara cha Saint Laurent sur Sèvre kiri mu burengero bw'Ubufaransa. Itorokanizo ry'amakuru y'Abongereza Reuters yatangaje ko Abayisenga ejo mu gitondo ku wa mbere yishikanye ku biro vya police vyo muri ico gisagara arirega ko ari we yishe ubwiwe umupatiri. Nta vyinshi ku ruhande rwacu ku Ijwi rya Amerika twashoboye kumenya ku bijanye n'ico bacatumye Abayisenga akora iryo bara. Amakuru Ijwi rya Amerika ryamenye ariko nuko nyakwigendera Olivier Mer yabaye muri Kenya ndetse no muri Uganda mu bantu bazi uwo muryango yegukira, hakaba harimwo Siriaka Sendashonga aba muri Canada. Yavuganye n'Ijwi rya Amerika abanza kubwira mugenzi wacu Venuste Nshimimana uko azi uwo muryango w'abihebeye Imana Patiri Olivier Mer yarimwo ari uwo muryango w'aba Montfortin. Jyewe umuryango w'abamanfortin najyaga mwumva kera tukiri n'abana, biriya nyine abantu barerewe mu mashuri yategekwaga n'abantu bihaye Imana, ndongo batwigisha ibintu by'abatagatifu. Bakundaga kuvuga ngo umuntu w'umutagatifu witwa Saint Louis Marie de Montfort donc ari we fondateur nyine ari we wahimbye iyo congregation y'abamanfortin. Noneho kuza kumenyana nabo mu by'ukuri n'imyaka nyine twari dutuye Nairobi, hari une communauté francophone catholique urabona dans un mu gihugu kivuga icyongereza, ariko kubera nyine abantu bakoraga muri za organisation internationale bava mu bihugu byinshi, hari n'abantu baturuka mu bihugu francophone. Noneho dufite nyine ikiliziya tujya gusengeramo, noneho abapadiri nyine bazaga kudusomera misa bari abo muri iyo congregation y'abamonfortin, kuko bari bahafite inzu i Nairobi, bafite na seminari nyine hariya bigisha abapadiri, aribo bari bafite responsabilite yayo seminari bita ngira ngo abantu babuye Nairobi bashobora kuba bahazi yitwa ngo Hekima College. Nuko nabamenye rwose. None se uyu mupadiri nyakwigendera Olivier Mer mwari mumuzi? Ntabwo navuga ko nari muzi personnellement, ariko nyine ndamwibuka
Kenya hari gihe yigeze kuba muri Uganda hafi ya hariya Zambarara kugira ngo naho nyine iyo congregation yari ifite yo centre iforma abapadiri cyangwa se abyo bita za novicia noneho uwari mbese uwa musupervisaga yari umwe muri abo bapadiri babaga nyine muri iyo community yabo y'i Nairobi akajya muvuga rero cyane nduma hari n'inshuro imwe cyangwa ebyiri yigeze kuza Nairobi mbese aje muri vacances mu bandi bapadiri nyine ba community baho nuko navuga muzi ariko ntabwo nari muzi ku buryo bwa hafi. Hari yavandese yaratuye mu ngendo mugirira mu Bufaransa aho mwigeze muhagera narahagiye rwose nyine aho Saint Laurent sur Sèvre en Vendée nagiye gusura nyine uwo mupadiri wari omoniye wacu I Nairobi witwa Père René Paul yari umuntu nyine twabanye cyane niwe wabatije abana bacu nawe wasomye misa yo gusezeraho kuri nyakwigendera Sendashonga umugabo wanjye urumva yari umuntu wari uzi famille noneho amaze gusubira mu Bufaransa nyine ajya kuba muri iyo community kuba muza superior wayo noneho manyuze njya kumusura nduva naramazeyo nk'iminsi ibiri n'ahantu rwose nabonye ahantu heza cyane hari katedrali cyangwa basilike nini cyane nyine kubera ko ariho biziza cyane uwo mutagatifu Saint Louis Marie de Montfort nakubwiye n'undi mubikira nawe ngo washinze nyine congregation y'ababikira mbese ifatanya nabo bapadiri nyine les sœurs de Montfort bafite na n'indi congregation bita Saint Gabriel y'abafurere nabo nyine kife parti iyo famille yawe n'ahantu rwose nanyuze narahasuye ndahasi cyane byambabaje kumva urupfu rw'uwo mupadiri n'ibintu biteye agahinda kandi biteye kwibaza byinshi numva iyo bavuga ko sinzi ubwo nyine ntabwo ari turimo guca imanza ariko uwo munyarwanda rwose wabikoze biteye kwibaza byinshi byiza byiyongera kuri ibyo yari yashatse gukora byo gutwika katedrali ya Nantes kwarenga simbizi yenda n'indwara zo mu mutwe bw'abaganga na za nkete nizo zizabivuga ariko nyine naguye mu kantu kukurumva nk'uko nabikubwiye iyo congregation njyewe mfite ubucuti mfitanye nabo de maniere speciale kubera ko twabanye nabo Nairobi. Madame Siriaka Sendashonga ndabashimye cyane kubw'aka kanya muhaye ijwi ry'Amerika. Urakoze cyane Venuste Imana igumye bahamaho. Abasangwa butaka bo mu Rwanda bo by'umwihariko basaba leta kwemerera guhimbaza uno munsi nk'abagenzi babo bo mu bindi bihugu kuko none uyu munsi mu Rwanda udahimbazwa asumutaka buyi mugenzi wacu ari Kigali mu Rwanda abitugire ku muriri. Kuri iyi nshuro bamwe mu bahagarariye amashyirahamwe basangwa butaka bahamya ko bataremererwa kuwizihiza mu Rwanda Bwanire Defense niyo mugabo usanzwe akuriye umuryango w'abatwa mu Rwanda agaragaza ko icyorezo cya COVID 19 cyakomye mu nkokora ibikorwa bike bajyaga bakora muri uyu munsi bityo agasaba leta kubaha uburenganzira busesuye bwo kwizihiza uyu munsi. Uburenganzira bw'abasanga ubutaka buracyafite imbogamizi kuko ntabwo turabugeraho nta n'ubwo turabuhabwa abasanga ubutaka batari bitabwaho ku buryo bw'umwihariko kuko ni umuryango ufite ibibazo ku rwego rw'ubukungu ku rwego rw'imibereho hari ka nyinshi zo kubahohotera abagiye bamburwa ubutaka abagiye bakubitwa bamwe bakicwa ntabwo babona ubutabera ijambo basanga ubutaka ni ikinyarwanda niba basogokuruza baravuye mu mashyamba ubundi bakaba ariho ibintu byo kurengera ibidukikije ingagi tukaba tuyuza amafaranga ntabwo twanze kubana n'ibidukikije n'ubundi twabanye na by'igihe kinini iyo ubona umuntu ajya guproteja ibidukikije akibagirwa emetre me ubuzima bw'umuntu ubona ari ikibazo nubwo bikomeza no kubitera impungenge ahubwo niyo mpamvu dukomeje gusaba leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yakoze byinshi bishoboka ntabwo twumva ko iki kibazo cy'abatwa cy'abasanga butaka leta mu bushobozi bwayo ntigira icyo ikora kuri iki kibazo cy'abafata abasanga butaka bo mu Rwanda ibyemere. Leta y'u Rwanda ivuga ko mu Rwanda hari abanyarwanda gusa ikibazo cy'amoko cyarangiye. Umuyobozi wa Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge Fidele Ndayisaba agaragaza ko abagishakisha izi mvugo zisa n'izivangura abantu rimwe na rimwe biba bigamije gushakira indonke z'iyi miryango. Hari imiryango ibaho mpuzamahanga ku isi hirya no hino igenda iharanira ibyo bita ngo uburenganzira bw'abasanga butaka kugira ngo amashyirahamwe amwe n'amwe imiryango imwe n'imwe
ibone ibyivuga ibone uko ishakisha amafaranga usanga nagarukira mu ntoki z'abantu bamwe bari muri iyo miryango bakora muri iyo miryango bitagera kuri babandi bitwa yuko aribo bavugirwa icyo u Rwanda bishyize imbere nuko nta munyarwanda ukwiriye guhera mu mibereho mibi niho ubona hari abenshi bagiye bafashwa kubona amacumbi yemwe harimo nibyo wabonaga bigayitse bakakubwira ngo abamateka agaragaza ko basigaye inyuma mu Rwanda ngo bavanywe ngo mu buzima bamenyereye ngo bwo kubaho mu mashyamba nkaho koko umuntu ashobora guheshwa agaciro no kugubwa neza kuko yabaye mu mashyamba ibyo rero nibyo usanga bizamo no gushuka abavandimwe bacu b'abanyarwanda bari muri icyo cyiciro ugasanga hari abashatse kubagira ingwate ibyo ni ibintu bikuriye kurwanywa leta ikunze kugaragaza ko ifasha abatishoboye ntawe irobanuye ariko abamateka agaragaza ko basigaye inyuma bo bakomeje gusaba igihugu kubashyiriraho umwihariko ariko ugiye kuri bizigahunda usanga twebwe tuburira muri bya bice bindi twebwe ntitwitabweho nk'abantu bagize ikibazo dukurikije uko amateka yabayeho muri uru Rwanda n'uburyo bw'imibereho yacu ntabwo natinya kubivuga rwose hari ibyagiye bigera ku bavandimwe bacu hari nk'ababonye amazu ari nk'ababonye ariko kwibaza guha umuntu nk'atagira isambu guha umuntu nk'utarabanje kumwigisha korora ese kumuha inzu ni byiza yewe umurinze kunyagirwa none se ko abanyarwanda bajya bacumbwa mu kinyarwanda ngo inzu nicyo iririyemo yanze ukabona ikintu umuhayemo aho sore imwe azasonza yagurisha urugi ugatangira kuvuga ngo aba bantu imyumvire mudufatira imyanzuro tudahari ni nayo mpamvu n'iterambere ryacu kiri kure ntimumenye ibibazo byacu kuko ntabwo tuba twabeganiriyeho ngo tubabwire n'umuti ugomba gufatwa kugira ngo bikemuke ku munsi nk'uyu bamwe mu bahagarariye abamateka avuga ko basigajwe inyuma basaba leta kutabima uburenganzira bw'uko bavutse uyu ni niwe mugabo w'ishyirahamwe ryabo umunsi wacu ni umunsi mpuzamahanga w'urusango butaka tuzakomeza kukwizihiza kandi tuzakomeza kwegera leta yacu kugira ngo igihe nikigera ubundi tugomba kugira ibyiringiro abantu bo mu mashyamba ntabwo tujye dutakaza ibyiringiro igihe nikigera tukabona ko bikwiye twizeye nuko izaduha uburenganzira kandi n'izi zina zikemerwa umunsi mpuzamahanga w'abasangwa butaka washyizweho n'umuryango w'abibumbye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi ni nyuma y'aho umuryango w'abibumbye wari watangiye ubukangurambaga bwo gushishikariza leta z'ibihugu bitandukanye ku isi kurushaho gushyiraho ingamba zo guteza imbere ubuzima bw'aba bantu kugeza uwo muryango w'abibumbye uvuga ko ubarura abasangwa butaka barenga miliyoni 370 ku isi mu Rwanda ho ibarura nk'iri ntarigeze rikorwa ariko imiryango ibarengera igaragaza ko abatwa cyangwa abasangwa butaka babarirwa mu 35% mu gihugu hose asumta kaboyi ijwi rya Amerika i Kigali.